ndabaramukije bene data bakunda ijambo ry'Imana. Iyi ni Kwizera Yesu TV channel tumenyereye itugezaho ijambo ry'Imana kimwe n'abandi bene data nabo bagabura iby'Imana. Mwese ndabaramukije mu izina rya Yesu. Uyu ni umwanya mwiza tugezemo, umwanya wo kuganira ku ijambo ry'Imana. Nibyo gushimira Imana kuko umwanya nk'uyu aba ari umwanya ukomeye, aba ari umwanya mwiza kubera ko ijambo ry'Imana ni ryiza. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana riradufasha, ijambo ry'Imana riratuyobora, ijambo ry'Imana ririmo byose dukeneye, kandi mu gihe nk'iki turarikeneye cyane kuko isi guca mu bintu bikomeye, isi gufura n'ingorane, mu mpande zose z'isi hari ibibazo bitoroshye, ariko hamwe n'ijambo ry'Imana byose tubinyuramo, kandi tugakomeza tukayiringira kuko ibibaho byose nta gishya kiba gitunguranye, ni ibintu bisanzwe, kandi ijambo ry'Imana byose birimo. Mu ijambo ry'Imana buri harimo ibintu byose, ubuzima tubayeho, ubuzima ducamo, byose ijambo ry'Imana ryabivuzeho. Niyo mpamvu rero turikunda, niyo mpamvu turyubaha, niyo mpamvu ari ryo riduha umurongo w'ubuzima. Ijambo ry'Imana rikaduha uko twitwara mu bihe n'ibi bigenda bihindagurika, kubera ko ibihe birahindagurika. Igihe kimwe hari amahoro, ibintu bituje, ikindi gihe aba ari ibibazo, ariko muri byose tugumana ibyiringiro duhabwa n'ijambo ry'Imana. Ari nayo mpamvu abazi ijambo ry'Imana abarihagazemo neza nta bibazo byinshi bahura nabyo, ntabwo biheba, ntabwo bakuka umutima, ntibacika intege, ntibasuhuza umutima. Oya, ijambo ry'Imana riradukomeza kuko byose byaravuzwe. Pawulo nawe yarabivuze, avuga ibijyanye n'ibihe bya nyuma uko bizaba bimeze n'uburyo bizaba biruhije. Urumva byose twarabihishuriwe, nta kigomba rero kuduca intege, nta n'ikigomba kuduhangayikisha cyane, kuko aho tujya turahazi, mu isi turi abashyitsi, turi mu rugendo, dufite aho tujya, aho twateguriwe, aho tuzaba igihe cyose. Iyi si rero tuyicamo nk'abagenzi, ni nayo mpamvu ibyo duhura nabyo byose bitadukereza kubera ko aho tujya turahazi. Ubu rero nshimye Imana kurinda kwayo, ashimye Imana ko iduhaye amahirwe nano yo kumva ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rigwiriye kugira ngo nyine rituyobore. Nahawe ijambo ry'Imana ryiza rero uyu munsi tugiye kuganiraho, ariko mbere yo kuyisoma reka tubanze dusenge. Mana, turagushima kubwo kurinda kwawe, waraturinze twebwe twese kugeza aya magingo. Mana, turimo turashima izina ryawe, wabaye mu ruhande rwacu turabibona, waratwimanye Mana. Ibiduhiga ni byinshi, ntihiga ubugingo bwacu biriho, ariko ntabwo wabikundiye kuko hari imirimo tukigukorera, hari imirimo myiza tugifite gukora muri iyi si mbere y'uko dutaha iwacu mu ijuru. Ubwo rero warakoze kuturinda Mana, warakoze kutwimana, warakoze kwimana bene data, warakoze kuba habaye Mana icyubahiro ni icyawe.
tugize amahirwe akomeye yo kumva ijambo ryawe mwami, kuko nge mbyita amahirwe, kuko abanyamahirwe nabumva ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe turarikeneye mu gihe nk'iki. Urakoze rero kubw'aya mahirwe uduhaye yo kumva ijambo ryawe Mana, reka rifashe ubugingo bwacu, reka ritwubake Mana. Ndagushima ngiye utoranyije kurivuga, ntaba ari nge mwami, ntaba ari nge, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Reka ngiye wice bugufi wo uvuge icyo ushaka kubwira ubwoko bwawe mwami, ukibabwire kandi ijambo ryawe mwami rikomeresha imirimo n'ibitangaza. Reka gukora kwa ariwe kugaragara wa Mana we, reka mwami ukomeze kwiyerekana ku isi hose, ijambo ryawe rikomeze kugira ububasha mwami, kubera ko kuva kera kose n'abatubanjije bagiye bayoborwa n'ijambo ryawe. Reka natwe mu gihe cyane turiho agaciro twemerere tuyobore mwami, ko nibwo tuzagubwa neza. Twemerere tubere n'ukuri umuyoboro, n'ukuri tugendere muri ryo, turyumvire kuko nibyo bifite akamaro. Urakoze rero, ngewe nciye bugufi ushyirwe hejuru kuri Imana, byose mbisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Nahawe ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere. Igice cya mbere, turahera ku murongo wa mbere, tugende tugeze ku murongo wa 18. Kureka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu Kristo ariwe jambo ry'Imana ahinduka umuntu. Mbere na mbere hariho jambo. Jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose ni we wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Icyakora uwo si we uwo mucyo, ahubwo ni we wahamije ibyawo. Uwo mucyo ni we mucyo nyakuri, kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse ni we wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenya. Yaje mu bye, ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umubiri cyangwa ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Yohana yahamije iby'uwo avuga yeruye ati, uwo ni we navuze nti uzaza hanyuma ni we unduta, kuko yahozeho ntarabaho. Kandi ibimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese. Ni ubuntu bukurikira ubundi, kuko amategeko yatanzwe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se ni we wayimenyekanishije. Bene data, iri ni ijambo ry'Imana, kandi ni ijambo dusanzwe tuzi, ni ijambo dusanzwe tuzi. Aya magambo dusanzwe tuyazi, ariko araje kugira ngo agire icyo atwigisha, agire ikindi nanone atugezaho. Kubera ko ijambo ry'Imana rihora ririshya, ijambo ry'Imana rihora ririshya, niyo waba usanzwe urizi, niyo waba wararifashe mu mutwe, ijambo ry'Imana rihora ririshya. Ijambo ry'Imana rihora ririshya, ijambo ry'Imana n'ubuzima. N'ubuzima. Ijambo ry'Imana rizana ubundi buzima. Ritubeshaho mu yandi magambo. Njya nkunda kuvuga ngo ni ibyo kurya by'ubugingo, iyo rije riba rizanye intungabugingo. Ni nayo mpamvu iyo uvuga ngo uri umukristo ariko udasoma ijambo ry'Imana, iyo udakurikira ijambo ry'Imana, iyo udategera ijambo ry'Imana, mu by'ukuri nta ubu uri umukristo ariko utariho. Kuko ijambo ry'Imana nyine niryo ritubeshaho, rizana ubundi buzima, rizana ubundi buzima muri twe, rikaduha kubaho kugushya, mbese ritubeshaho.
bo nabuze ukuntu mbisobanura ariko mu byukuri ijambo ry'Imana ni ryo ritubeshejeho harahuriwa ngo umukiranutsi wangeza bishwa no kwizera kwizera ko iby'Imana ivuga rukuri kwizera Imana ukizera ko ibyo ivuga rukuri ukizera ko ibyo yahamije ari ukuri ukabibamo ukabibamo gutyo bikaguhindukira ubuzima ijambo ry'Imana riduhindukira ubuzima noneho tukabeshwaho naryo tugakomerera muri ryo tugashikama muri ryo tukaba muri ryo rikaba muri twe natwe tukaba muri ryo ijambo ry'Imana rikaduhindukira ubuzima nuko nguko imibereho ya Gikristo imeze mibereho ya Gikristo nuko nguko imeze nukwibera mu ijambo ry'Imana tukabeshwaho naryo tukanyurugwa naryo ubwo rero biba byiza nyine iyo riri muri twe rigwiriye ari byinshi urumva ni imibereho Imana ishimwe ahangaha rero ijambo ry'Imana rivuze kuri Yesu Kristo wihinduye umuntu yari Imana akemera gufata ishusho y'umuntu kugira ngo aducungure kugira ngo aducungure Yesu ni Imana yihinduye umuntu kugira ngo aducungure tujya dukunda kubwirwa ko hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya habayeho igihe Imana iceceka Imana iraceceka kubera ko abantu bari barabaye babi aho yari yaratoranije kuba ubwoko bwayo bageze aho barashayisha bivanga n'abanyamahanga ntibaba bagikora ubushake bw'Imana ntibaba bakigendera mu murongo yabashakagamo ibona nabo babaye nk'abanyamahanga Imana birayibabaza abatebane n'abatoranije mbagira ishyanga ryera mbagira ubwoko bwanjye mbaha amategeko mbaha amabwiriza ngendana nabo nkore ibimenyetso n'ibitangaza hagati muri bo ntako ntari nabagize ariko barananiye barivanze nabo babaye nk'abanyamahanga nabo babaye abanyabyaha ibyo bankoreraga ntibakibikora ibyo bitambo barabivangavanze inzu bayihinduye ubucuruzi barabivanze Imana birayibabaza abahanuraga ntibaba bagihanura iby'ukuri abavugishwaga ntibaba bakivuga iby'ukuri abakoreraga Imana ntibaba bakikorera iby'ukuri bibi ikibazo gikomeye Imana iraceceka ariko abandi bazi gusesengura neza bavuga ko itayicecetse ahubwo hari inama mu ijuru inama yiga ku mwana w'umuntu tumukorera iki barasesengura bahera mu itangiriro Imana iri mu muntu birakomeza uko byagiye bigenda barasesengura uburyo umuntu yagiye yigomeka Imana ikamuhana igira ngo aratinya wapi barasesengura uburyo Imana yagiye iteza ibihano ku isi umwana w'umuntu ntahinduke bariga umwana w'umuntu tumukorera iki umwana w'umuntu uko yanga akananirana umwana w'umuntu uko abaye ikibazo inama itwaye igihe kirekire biga ku mwana w'umuntu Dawidi harahenze aravuga ati umwana w'umuntu ni iki ku Imana imwitaho ni iki ku Imana imuzirikana ni iki ku Imana imuhozaho ijisho umwana w'umuntu ni iki ku Imana yamukunze bikarenga ni iki nuko iyo nama rero iratinda ari kugera ku mwanzuro mwiza byaragoranye gufata imyanzuro kandi koko byari bigoye kubona icyacungura umuntu icyatuma umuntu ajya mu murongo nk'uko Imana yabishakaga kubera ko Imana iri mu muntu yamuremye imukunze kandi murema ishaka kubana nawe byari umunezero w'Imana kubana n'abantu kuva kera kose abantu bamaze kwitandukanya n'Imana Imana irababara byari umunezero w'Imana kubana n'abantu
byaro Imana yaremye umuntu ishaka kubana nawe imureba mu ishusho yayo ngo babane bagendane bakorane ikimara kumurema yavuga ngo si byiza ko aba wenyine imuremera umufasha umukwiriye ikimara kumuha umufasha umukwiriye mana yanjye bibibazo satani aba yahabonye satani ntumugome araza ahita ateranya umuntu n'Imana arabateranya gahunda y'Imana abarayirogoye ariko Imana ni nziza Imana ni nziza ntabwo yigeze iri ku muntu ntabwo yaretse umuntu Imana ishimwe ko itaturetse Imana ishimwe ntabwo yaretse umuntu ariko umuntu nyine yari amaze kwitandukanya nawe nayo icyaha cyinjiye nuko icyaha kirinjira abantu bakora ibyangwa n'Uwiteka nibyo navugaga nyine Imana irababara iragoragoza wapi ikagigoragoza wapi igeza yavuga ati reka noneho nitoranirize ubwoko mbugiye ubwanjye ngendane nabwo nkorane nabwo aba bandi bose bigometse babanze kunyumvira nibura babone ko ndiho kandi ko mfite aho dukorana turanya abayisiraheli igendana nabikorana nabo ariko wapi nabo baranga aba bantu umuntu ikibazo nabo bahinduka abantu aho rero niho nyine Imana yafataga ya myaka myinshi yo guceceka ariko ntiyaricecekeza ahubwo yari irimo yiga icyo yakorera umuntu aha rero ijambo ry'Imana dusomye ni ukuntu Yesu Kristo ariwe jambo ry'Imana yahindutse umuntu niho mwanzuro mu by'ukuri wavuye muri iyo nama umwanzuro wabaye yuko Yesu ava mu bwiza bwe akava mu ijuru agahinduka umuntu kugira ngo umuntu acungurwe Yesu yarakoze Yesu ngo yahoranye n'Imana Yesu yari Imana ibyaremwe byose byaremwe nawe ngo nta na kimwe ataremye Yesu jambo w'Imana ibintu byose byabeshejweho n'ijambo Imana yaravugaga ibintu bikabaho iryo jambo niwe Kristo niwe waremye ibintu byose niwe waturemye jambo w'Imana niwe waremye ibintu byose ariko igihe cyarageze afata umwanzuro nyuma y'inama ndende haboneka umwanzuro mwiza w'uko jambo yigira umuntu akaza mu isi gucungura umuntu noneho abanyamahanga nabo bagirirwa ubwo buntu ni ukuvuga ngo hari igihe ikibazo kigendana n'igisubizo ikibazo kigendana n'igisubizo kuba buriya bwoko Imana yatoranije bwayigometse nabwo bugahinduka nk'abanyamahanga byabaye ikibazo ku Mana ariko biba igisubizo ku banyamahanga none Imana yavuga iti reka noneho ncungure umuntu uzabyemera jambo rero yihindura umuntu yemera gusiga ubwiza yari afite mu ijuru yemera kuva mu cyubahiro cye yemera gusiga ubumana bwe yemera kuza mu isi mbi isi ya kaga isi yemera kuza mu isi avuka bisanzwe yihindura umuntu avuka bisanzwe byarwa n'umwari Maria akura bisanzwe akurira mu isi aba umwana nk'abandi umwana wubaha fasha ababyeyi wumvira ukora imirimo arakura igihe kigeze rero cyo gukora misiyo yari imuzanye arayikora byagombye ko ategereza imyaka 30 kuko mbere y'imyaka 30 ntacyo yari gukora mbere y'imyaka 30 ntabwo misiyo yamuzanye yari kuyikora ngo bikunde hariho amategeko nyine yuko ku myaka 30 ariho wemewe kugira icyo ukora ariho wemerewe kugira ministry washinga igakora cyangwa organization nibwo wari wemerewe kugira icyo wakora kikemerwa niyo mpamvu yategereje iyo myaka yose 30 kugira ngo bibe official kugira ngo ibyo akora bibe bifite gihamya ntabwo yaje kwica amategeko ya
kuko akiri na muto yashaka kubikora bikemera oya ntabwo yo yashatse ko yica amategeko yihinduye umuntu kandi yubahiriza n'amategeko ariho kugira ngo abikore neza arategereza muri ya myaka igeze rero cyabanje nuko yabatishwe Yohana umubatiza aramubatiza amaze kumubatiza murabizi umwuka wera mumanukiraho ijwi rivugira mu ijuru ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira nuko mumubashye misiyo rero aba arayitangiye kandi mbere yo kuyitangira yayitangije amasengesho iminsi 40 mu butayu atarya tanywa yaragiye gukora umurimo ukomeye cyane abitangiza amasengesho y'iminsi 40 mwene data ujye usenga kandi nugira umushinga ubona ukomeye ufata igihe cyo kuwusengera fata iminsi Yesu yafashe iminsi 40 arasenga asengera umurimo yari agiye gukora kubera ko hari umurimo utoroshye ntabwo byari byoroshye bene data ntimukinjore mu bintu mutasenze ntukagire ibintu ukora utabisengeye utabyeretse imana utabajije imana Yesu yafashe iminsi 40 arasenga ahangira amasengesho satani atereka njye kumugusha satani aratinyuka ajya kumwataka ngo aburizemo umugambi mwiza burizemo gahunda y'imana satani ni umugome buri gihe cyose abashaka kuburizamo imigambi myiza y'imana satani abashaka kwitambika igihe cyose aburizemo gahunda nziza aburizemo umurimo w'imana aburizemo ibikorwa byiza satani ni umugome aramwitegereza ati arayasenze iminsi 40 arayarangije nanjye reka ngende nitambike yibagirwa ko yuzuye imbaraga mu masengesho hari havamo imbaraga zo gutsinda satani mu masengesho havamo imbaraga zo kuzura ijambo ry'imana ukabona icyo usubiza abadayimoni bakava mu nzira ukabona icyo ubwimye ukamibi gahunga ugakomeza urugendo ugakorera imana ishimwe mu masengesho harimo imbaraga mu masengesho harimo gukomera mu masengesho harimo gutinyuka mu masengesho harimo kurwana urugamba mu masengesho harimo gukomeza urugendo imana ishimwe nuko Yesu rero yakoze umurimo ukomeye Yesu yakoze umurimo ukomeye ikintu mushima cyane cyane kandi gikomeye ni ukureka ubwiza yari afite mu ijuru akaza mu isi ni ikintu gikomeye kuva mu ijuru ukaza mu isi hari bamwe bagiye bava mu mubiri akanya gatoya bakagenda bakagera ahantu heza ariko mu by'ukuri bakagarurwa mu isi ariko kugaruka ngo byabaga ari intambara badashaka bari kurira batakamba ati tubabare ntidusubire hariya ahantu imana itisubirayo kuko nguhaye misiyo ujya gukora hari ibyo ngutumye icyo numva akaza adashaka ariko akaza Yesu rero nawe yaremeye araza isa yireba nuko araza ngo acungure umuntu yari imana Yesu ni imana ibyo turabihamya kandi tuzabihamya ni imana yasize ubwiza bwe asiga icyubahiro cye asiga ubumana bwe yihindura umuntu kugira ngo aducungure nicyo cyatumye yihindura umuntu Yesu rero ntabwo ari umuntu ni imana ibintu byose byaremwe nawe niko ijambo ry'imana ritubwiye ibintu byose byaremwe nawe iri ni ijambo ry'imana ribivuga ni imana rero kuko niwe waremye byose ni umuremyi Yesu ni umuremyi wa byose niwe waremye ibi byose tureba n'ibindi tutabona n'ibindi tuzabona tugezeyo ni Yesu wabiremye jambo w'imana niwe wabiremye abantu rero nibamuha agaciro ke ni imana irema na n'uyu munsi hari ibyo arema bikajyaho tukabibona bigafatika iyo mwizeye iyo mwiringiye hari ibyo arema mu buzima bwawe hari ibyo akuremera
Imana ishimwe no muremyi nanu uyu munsi ararema Yesu ashimwe nuko Yohana rero abinteguza ye yavutse mu buryo bw'igitangaza nawe murabizi hanyuma rerwa mu buryo bw'igitangaza arerwa nyine nk'umuza akorera Imana burya yuza akorera Imana arukundi Imana igutegura ari umuntu kuntu Imana ikwitegurira rwose pe ikagutegura ukanyura muri byinshi ugaca muri byinshi ariko Imana irimo kwitegurira kuzayikorera Yohana nawe rero yabaye integuza ya Yesu aza mbere yigisha abantu kwihana ibyaha abatiza abantu mubatizo wo kwihana ibyaha avuga ati nimwihane nimutunganye inzira y'Uwiteka nimugorere inzira ye mugorere inzira muve mu byaha muhindukire kabatiza abantu bakamwumvira bakamubaza ati se niwe Kristo kubera ko nyine Kristo yari yarahanuwe bategereje ati oya ntabwo ndiwe kuko aranduta yabayeho ntarabaho aranduta ntabwo ndi Kristo njyewe ndabatiza umubatizo wo kwihana ibyaha w'amazi ariko we naza azabatiza mu mwuka wera aranduta yabayeho ntarabaho yaramuhamije Yohana yaramuhamije nukuvuga ngo yaramuhamije ahamya Yesu ahamya ko yabayeho atarabaho ahamya ko wazaza batirisha umwuka ahamya gukomera kwe Yohana yaramuhamije nuko aravuga ati uwo yari mu isi ndetse niwe wayiremye nyamara bisi ntibamumenya yaje mu bye ariko abe ntibamwemera Yesu yaje mu bye niwe wabiremye abantu niwe wabaremye araza ariko ntibamwemera ariko uyu murongo ndagukunda wa 12 ngo iteka ora bamwemeye bose bakizeye izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana Imana ishimwe ariko abamwemeye bakizeye izina rye abo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana Imana ishimwe abamwemeye bakizera izina rye bakamwakira mu bugingo bwa bakamwakira bakamuhishurirwa bakamwakira abo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ngicyo rero icyamuzanye Yesu yaje mu isi kugira ngo aduhindure abana b'Imana twari twaramaze gutandukana nayo bamwe twari abanyamahanga nta naho twari duhuriye n'ibyasezeranijwe noneho abandi nabo bari bafite ibyasezeranijwe baba n'Imana yatoranije nabo bari baramaze gushayisha nabo bari baramaze kwandura bari bamaze gutandukana n'Imana nabo Imana yari yamaze kubarakarira Yesu yari azari umuhuza w'abantu n'Imana noneho ataravuga ngo naba ngaba cyangwa aba twese n'abari abanyamahanga tuba tugiriye ubwo buntu Imana ishimwe n'abari abanyamahanga tuba tugira ubwo buntu ngo ariko bamwemeye bakizera izina rye abo yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana ntabwo irobanura ku butoni ntabwo yaje igendeye abayisiraheli gusa oya n'abanyamahanga baragenderewe babwirwa ubutumwa bwiza na n'uyu munsi ubutumwa bwiza buracyabwirwa isi yose kugira ngo Yesu abone agaruke Imana ishimwe ariko abamwemeye bose bakizera izina rye abo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ni bafite umugabane mu ijuru abo bafite ubugingo buhoraho kubera ko bemeye uw'agakiza akabonerwamo n'ahandi agakiza akabonerwa ni muri Yesu kubera ko nta rindi zina ryahawe abantu ryo gukirizwamo twahawe izina rya Yesu Kristo ngo turikirizwemo aho niho tubonera agakiza iyo twizeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu duhinduka abana b'Imana kubw'amaraso yamenye ku musaraba kubera ko yatanze igitambo duhinduka abana b'Imana kubw'amaraso Yesu yamennye ntabwo ari ukuvuga ngo tuba abana b'Imana gusa hari ikiguzi byasabye
kugira ngo tube abana b'Imana nuko twemera ayo maraso yatumenewe. Yesu yarapfuye turakira. Twagombaga gupfa, nitwe twagombaga gupfa kubera ko twari abanyabyaha, ariko kubera Imana idukunda, kubera urukundo Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Yesu arapfa turakira. Yesu warakoze, yapfuye mu mwanya wacu. Wa mujinya wose Imana yari dufitiye yawusutse kuri Yesu, umwana wayo w'ikinege. Aho tuhasobanukirwe, aho tumve neza, twaguzwe amaraso y'igiciro y'umwana w'Imana Yesu Kristo. Duhinduka abana b'Imana, ntawe ubitwaka, ntabwo byavaho. Oya, iyo wabyawe ntabwo wongera uba wabyawe nyine wahindutse umwana. Turi abana b'Imana, iyo wabyaye umwana aba ari uwawe uko byamera kose, uko yaba kose, uko yavugwa mizi kose, ni umwana wawe wamubyaye. Tubyarwa n'amaraso ya Yesu, tubyarwa no kwizera Yesu, kubera ko yarapfuye ngo tubeho. Iryo ni ihame, iryo ni ihame ntakuka, nuko bimeze. Yarapfuye ngo tubone ubugingo, yaradupfiriye ngo tubone ubugingo. Nicyakora bamwemeye bakizera izina rye, abo yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana. Iryo niryo jambo nyamukuru ry'uyu munsi, iryo jambo nyamukuru ry'uyu munsi. Abamwemeye ni umucyo w'isi, yaje mube, yaje mubye, yaje ari umucyo. Umucyo waje mu mwijima, mwijima ntiwabimenya. Abantu baracyari mu mwijima na n'uyu munsi, abantu baracyakora ibikorwa by'umwijima, ariko umucyo waraje, umucyo waraje, umucyo waraje. Kandi abaviriwemo n'umucyo barahirwa. Icyakora bamwemeye bakizera izina rye, abo yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana. Imana yacu ishimwe, Imana yacu ihimbazwe. Ngo bo ntibabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umubiri cyangwa ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Twabyawe n'Imana, turi imbuto itabora, twabyawe n'Imana, dufite ubugingo buhoraho. Yesu yatanze ubugingo bwe kugira ngo aduhe ubugingo. Twacungujwe ubugingo, ubugingo bwa Yesu ni bwo bwaducunguye. Yaremeye yarabutanga ku bwacu ngo twe tubone ubugingo. Yesu warakoze. Icyo ni cyo tumukundira, icyo ni cyo tumushimira iteka ryose, icyo ni cyo tumwamamariza, ni uko yatanze ubugingo bwe ku bwacu kugira ngo natwe turonke ubugingo. Yesu warakoze. Ibyo ni byo twamamaza, ibyo ni byo tuvuga, ni byo tuzavuga, ntabwo tuzaceceka. Yesu yarakoze, yatanze ubugingo bwe ku bwacu. Imana ishimwe. Ngo Jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe gusa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Yesu yabayeho mu gihe cye, abana n'abariho icyo gihe baramubona, babona ubwiza bwe, babona gukora kwe, baramubonye. Yohana yaramubatije, yaramubatije. Yabanje no gushinga zivuze ninge wakubatiza undate emera ubikore kugira ngo dusohoze gukiranuka. Yesu yaciye bugufi, emera ubikore. Aramubatiza, abana n'intumwa ze arazitoranya 12 murabizi, agendana nazo, atoranya abigishwa. Imana idufashe. Abana nabo barabibona, akora ibimenyetso n'ibitangaza hagati muri bo, azura abapfuye barabibona, aho muri impumyi barabibona, birema birahaguruka barabibona, haza abantu 5000 barabibona, arigisha barabibona. Yabanye nabo babona ubwiza bwe, aturisha inyanja bari bagiye gushira barabibona, yirukana abadayimoni mu bantu ibyo barabibona, babanye nawe
babona ubwiza bwe, babona ineza ye, babona urukundo rwe, babona kwihangana kwe, babona urukundo rwe rwinshi, babona imbabazi ze nyinshi, barabibonye babanye nawe. Imana ishimwe ihindura umuntu ngo adukize yakoze. Yohana yahamije iby'uwo avuga yeruye ati, uwo ni we navuze nti uzaza hanyuma ni unduta kuko yabayeho ntarabaho. Yohana yaramuhamije ati uzaza nyuma aranduta, ntawe duhuriye yabayeho kera kose. Simbwire no gupfunda udushumi tw'inkweto ze, arakomeye, ni Imana arakomeye, yaramuhamije ngo kandi bimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese n'ubuntu bukurikira ubundi, kuko amategeko yatanzwe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Afite ubuntu bwinshi, ubuntu bugeretse ku bundi, afite ukuri, ubuntu n'ukuri byari bimwuzuye. Ubuntu n'ukuri nibyo byuzuye Yesu. Uko yararejo niko ari ni nako azahora, ntahinduka. Abo babanye nawe bakabona gukora kwe, bakabona ineza ye, bakabona ubuntu bwe, bakabona ukuri kwe, natwe muri iki gihe turabibona. Turabibona nubwo tutamurebesha amaso yacu nkuko bamurebaga, nubwo tutavugana nawe nkuko bavuganaga nawe imbone nkubone, basangira, bararana, basengana, ariko natwe mu buryo bw'umwuka turi kumwe nawe. Ibyo yakoraga arabikora. Imana ishimwe, imbaraga ze ziracyakora ibitangaza, buntu bwe buracyafatika, ukuri kwe guhoraho, ukuri kwa Yesu guhoraho, ntabwo ahinduka. Abamwiringira barabizi, abasogongeye bakamenya ko agira neza ibyo barabizi, bazi ko kuba muri we ari iby'igiciro, birafatika. Kuko ahindura amateka, ahindura ubuzima. Imana ishimwe, hari aho agukura, hari n'aho akugeza. Arakora Yesu, arakora, aracyakiza. Mumwiringire, muhumure, ndi gutangariza abantu ngo muhumure, aracyakora. Yesu aracyakora ibimenyetso n'ibitangaza. Imana ishimwe, aracyagaburira abantu bagahaga, aracyakiza indwara, muhumure, aracyaturinze, muhumure, abadayimoni barahunga mu izina rye, muhumure. Yesu ariho. Imana ishimwe, ibimwuzuye nibyo atanga. Yesu ibimwuzuye nibyo aduha. Hahirwa bamwiringiye, hahirwa abamwakiriye, hahirwa abari muri we uwo mwami, hahirwa abari muri we. Imana ishimwe. Nguhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, aho umwana w'ikinege uri mu gituza cya se ni wayimenyekanishije. Twabonye Imana muri Yesu, muri Yesu Kristo twabonye Imana, niho twaboneye Imana, niho twaboneye urukundo rw'Imana. Kuva na kera kose no mu batubanjirije ntawabonye Imana, barayumvaga, kumva ijwi ryayo, akabona ibimenyetso n'ibitangaza. Ntawari kubona mu maso hayo ngo abeho. Oya, ni umucyo udahangarwa. Imana ni umucyo udahangarwa, ntiwayireba ngo ubeho wapi. Ni umucyo udahangarwa, irera, n'urumuri ruruta rw'izuba, ntabwo wayireba ngo ubeho wapi. Ariko twayiboneye muri Yesu. Yesu yaraje tubona Imana, twabonye Imana muri Yesu. Yesu rero yarakoze. Yesu ni Imana, yahoranye n'Imana, ibyaremwe byose byaremwe nawe. Yaje mube wapi, ntibamwemera mubo yaremye. Aza mubye wapi, yaje ari umucyo uje mu mwijima, abantu bahita mu mwijima, ariko umucyo warabonetse, bene data, umucyo warabonetse. Abiringira uwo mucyo,
abakiriye Yesu, abamwiringira, abamwizera, abamufite, ababa muri we akaba muri bo, abayoborwa n'ijambo rye, turahiriwe, turahirwa. Umucyo waraje, turawubona. Tugendera mu mucyo, nk'abana b'Imana, tugendere mu mucyo. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana. Turabana b'Imana, turabana b'Imana, kandi Imana ni Data, Imana iradukunda, Imana yarakoze. Ijambo ry'Imana ndashoje, ariko nshoje mvuga ngo Yesu ni Imana, kandi niwe twahawe gukirizwamo. Mu izina rya Yesu niho dukirizwa, mu izina rya Yesu niho tubonera amahoro, mu izina rya Yesu niho dufite ibyiringiro, mu izina rya Yesu niho twumva dukomeye, mu izina rya Yesu harimo ubutware, mu izina rya Yesu harimo imbaraga, mu izina rya Yesu harimo gukira indwara, mu izina rya Yesu harimo gukira ibikomere, mu izina rya Yesu harimo imbabazi nyinshi, mu izina rya Yesu harimo urukundo rwinshi, mu izina rya Yesu harimo imbaraga, mu izina rya Yesu harimo ubushobozi, mu izina rya Yesu harimo gutsinda. Imana ishimwe. Uwo Yesu arakomeye rero, abamwemeye bakizera izina rye, n'abana b'Imana, bana b'Imana barashinganye. Iyo uri umwana ushinganye, ababyeyi bakwitaho, bagukorera byose bishobotse, twibere abana b'Imana. Twibere mu Mana by'ukuri, dusenge. Yesu yarangwaga no gusenga, yatubereye urugero rwiza, yarangwaga no gusenga ibihe byose. Gafata ibihe byo gusenga. Mwene Data, udasenze ntabwo uru rugamba warushora. Udasenze kuba muri iyi si ntabwo wabishora. Biragoye. Bigeze aho urugamba rukomeye. Naho intwarane, intwari zamaze kunanirwa. Dusenge. Dusenge udasiba. Dusenge. Kukubera ko urugamba rurakomeye. Ariko gusenga byose biremera. Gusenga birakunda. Gusenga biduha imbaraga, gusenga bidushoboza kuba mu gihe. Igihe kirahindagurika, ibihe biri birindura bikibirindura, ariko iyo usenga ubibambo ugendana nabyo. Mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye urahatambuka kubera gusenga. Ndabashishikariza gusenga bene Data, abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Ndabashishikariza gusenga, dusenga ubudasiba. Nshishikariza abataramwakira kumwakira, kuko niwe bwihisho, niryo zina twahawe munsi y'ijuru ryo gukirizwamo, ryo guhungiramo, ryo kwihishamo, ryo kubamo. Muri Yesu turi amahoro, muri Yesu turanezerewe. Bene Data, Imana ibahe umugisha, ndabakunda. Twibere muri Yesu, tube muri Yesu by'ukuri, tube muri Yesu by'ukuri. Yesu ariho, arakora. Ari kumwe natwe. Jambo rimpumuriza, ijambo nkunda cyane. Ajya gusubira mu ijuru yaravuze ngo dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Abwira abigishwa be iryo jambo ndarikunda cyane. Mugende mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza. Bihane ibyaha, babatizwe, hanyuma dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Waramfasha cyane. Yesu ari kumwe natwe, Yesu ari kumwe natwe. Mu byo tunyuramo byose Yesu ari kumwe natwe, arahari. Keretse abamwirengagiza, keretse abava mu masezerano nta mpamvu, keretse ababiyoberanya, ariko Yesu turi kumwe nawe. Turi kumwe nawe, n'umwirengagiza ni akazi kawe, ariko turi kumwe nawe. N'umwisunga ukamwiyambaza, ibintu bizagenda neza. Iryo ni ibanga mbameneye. Twisunge Yesu, tumwiyambaze, dusenge ubudasiba, tutwirinde icyaha n'igisa nacyo. Dusenge, tumukore, tumuvuge, tumuhamye, no mu batamwemera tumuhamye, kuko nawe azaduhamya, hanyuma twibereho ubuzima bwiza. Imana ibahe umugisha, ndabakunda. Ijambo ry'Imana rituryohere, kandi dukomeze kurikunda no kuritunga, no kurirwanisha. Yesu yarwanishije ijambo, arwanya Satani, ati handitswe ngo, handitswe ngo, ijambo rya ritunejereza. Ibe muri twe ribwiriye. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana ndagushimye ku bw'ijambo ryawe ryiza. Shimwa Mana kuba duhaye Yesu,
akaducungura. Yesu warakoze kubyemera. Jambo w'Imana warakoze kuza mwisi waremye, ukaza mu waremye. Bamwe bakakwemera abandi bakakwanga. Ariko Mana, shimwa ko hari abakwemeye. Shimwa ko hari abahishuri ukuri kandi bakaba guhagazemo. Mana, ndinyize cyane kugira ngo abatarabona uwo mucyo, Mana nabo babone, bahishurirwe, bakwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo Yesu, kugira ngo babashe kubaho ubugingo bwiza kandi bazabe ubugingo buhoraho. Ngaho rero ijambo ryawe Mana riherekesha imirimo n'ibitangaza, benshi bakwizere bakwemere, abakwemeye basenga ubudasiba ko turi ku rugamba kugira ngo Mana icyubahiro gikomeze kubica. Urakoze rero, urakoze Mana ko watubashishije kuvuga ku ijambo ryawe. Urakoze Mana kubazaryumva, kubazaritega amatwi. Aho mbasabiye umugisha Mana, mbasabiye umugisha utagabanije. Bantu bakunda ijambo ryawe mbasabiye umugisha, bantu bakunda kuryumva mbasabiye umugisha. Mana ububahe n'ukuri ndawubasabiye, ndawubasabiye Mana. Abantu bakunda ijambo ryawe baha umugisha, abantu barishyira mu bikorwa baha umugisha, abantu bakwemeye Mana ukomeze kubiyereka baha umugisha, ukomeze kubabera ibyiringiro, ubatabara bari mu bikomeye, abarwayi bakize, mwami mutanga bugingo, wiheshe icyubahiro ku isi hose. Urakoze rero, ngakomeza kwihesha icyubahiro, n'ukuri isi yose imenye kuriho, kandi ukora imirimo n'ibitangaza, byose mbisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.